reka nanone tubasuhuze kandi tubahe ikaze kuri iyi televiziyo ikubitira ikinyoma ahakubuye abarya na tivi uyu ni umwanya tugiye kubagezaho ikiganiro cy'ubusesenguzi gifite insanganyamatsiko igira iti izindi miliyari ziragiye ni ryari imishinga yabaringa izareka guhombya leta iki kiganiro mu gihe kugezwaho nanjye ahirwe karori mfatanyije na bagenzi bange umuringa akamika Josiane ziyane ndetse na rebeka tubahe ikaze ingingo y'ijana na mirongo itandatu na gatanu y'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda ryo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu rimwe ryakozwemo na kagame mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu ndetse n'itegeko nimero mirongo irindwi n'icyenda agakoni bibiri na cumi na gatatu ryo kuwa cumi na rimwe nzeri umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu rigena inshingano imiterere n'imikorere y'urwego rw'umugenzuzi w'imari ya leta cyane cyane mu ngingo yaryo ya gatandatu n'iya cumi na kane byemerera uru rwego kugenzura imari ya leta rugakora raporo buri mwaka w'ingengo y'imari ishyikirizwa inteko ishinga amategeko imitwe yombi ni muri urwo rwego kuri uyu wa cumi na kabiri gicurasi ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri urwego rw’umugenzuzi w’imari ya leta rwagejeje ku nteko ishinga amategeko ya kagame raporo y'umwaka w'ingengo y'imari wa bibiri na makumyabiri bibiri na makumyabiri na rimwe uwarangiye ku mirongo itatu kamena bibiri na makumyabiri na rimwe muri rusange uru rwego rufite intego igira iti making difference in the lives of citizens ugereranije mu kinyarwanda ibyo birashaka kuvuga ngo gukora ikinyuranyo mu buzima bw'abanyagihugu bivuze buri gihe kugutekereza kucyavana umuturage ku rwego rumwe kikamushyira ku rundi ku buryo urwo agiyeho ruba rwiza kurenza urwo yari ariho birashoboka se birakorwa se kamikazi muri iki cyegeranyo abaryankuna bahisemo kubasesengurira iyi raporo kugira ngo turebe niba koko intego yatumye uru rwego rujyaho igenda igerwaho uko umwaka utashye hanibazwe igikwiye gukorwa kugira ngo turusheho kuva mu rujijo rwo kumva ngo u rwanda rutera imbere ariko umuturage atera inyuma ku ikubitiro iyi raporo yari yapfundikiwe ku wa makumyabiri na karindwi mata mu mwaka w'ibihumbi bibiri ibiri na makumyabiri na kabiri yerekanye ibintu bitatu by'ingenzi ibyo ubugenzuzi bwagezeho ibihuriweho n'inzego zose bikubiye mu ngingo icyenda ndetse n'ibyagaragaye mu byiciro byihariye birimo uburezi imibereho myiza ubuhinzi ibikorwaremezo ubuzima ubucuruzi ubukungu n'ishoramari inzego z'ibanze ndetse n'ikoranabuhanga muri iki cyegeranyo tugiye kwibanda ku bihuriweho n'inzego zose kuko aribyo biduha ishusho y'ubujyahabi abanyarwanda bagenda binjiramo ibyagezweho mu bugenzuzi bihuriweho n'inzego zose urwego rw’umugenzuzi w'imari ya leta rwagenzuye imishinga mirongo itandatu n'umunani ibigo byo ku rwego rw'igihugu umunani minisiteri umunani ibigo bya leta icumi bikora ubucuruzi muri rusange hagenzuwe ibigo n'inzego za leta bigera kuri magana abiri na bitandatu aho raporo zagenzuwe zari zifite agaciro

muzagarutsweho umuzagarutsweho iyi raporo murakoze cyane ahirwe ingingo ya mbere muri iyi raporo iragaruka kuri kontara zadindiye pesisitenti kesi ofu direyi kontaragiti raporo yavumbuye amasezerano mpuzamahirwe yakoranywe na ba rwemezamirimo yadindiye afite agaciro k'amafaranga y'u rwanda arenga miliyari magana abiri n'imwe ariyo miliyari magana abiri n'imwe na miliyoni cumi na zirindwi n'ibihumbi ijana na makumyabiri na bitandatu n'amafaranga magana inani na mirongo inani n'atatu arimo amasezerano makumyabiri n'atanu yo muri uyu mwaka afite agaciro kari hafi ya miliyari mirongo icyenda miliyari mirongo inani n'icyenda na miliyoni magana cyenda mirongo ine n'ibihumbi magana atatu na makumyabiri n'icyenda n'amafaranga magana atanu na cumi n'atanu n'ay'umwaka uwubanziriza afite agaciro ka miliyari ijana na cumi n'imwe zirenga ho gato miliyari ijana na cumi n'imwe na miliyoni mirongo irindwi n'esheshatu n'ibihumbi magana arindwi mirongo icyenda na birindwi amafaranga magana mirongo 8 tu numunani ugendeye kuri ibyo rero ikibazo buri wese yakwibaza ni iki niba kontara zadindiye kuva muri bibirina cuminicenda tariki makumyabiri kugeza bibiri a makumyabiri zimaze kuba izi miliyari zingana gutya ubundi rwiemezamirimo mu rwanda wamwitegaho iki ingaruka turazibona mu ngingo ikurikira kuko bahitamo guta imishinga bakiruka kandi ntibakurikiranwe ngo babibazwe naho ingingo ya kabiri ni imishinga y'ubwubatsi yahagaze nk'uko twari tubibonye mu ngingo ibanza gutinza amasezerano byakururiye ubutegetsi bwa fpr guhomba kabiri hari imishinga yatawe burundu igera ku munani ifite agaciro karenga miliyoni magana cyenda mirongo itandatu n'eshanu hakaba n'indi igera kuri cumi n'imwe ihagaze ariko ihabwa inzego za leta ifite agaciro kari hafi ya miliyari ijana n'eshatu muri rusange ikibazo cy'ibikoresho bya baringa byaguzwe ntibikoreshwe cyangwa ntibinagurwe kandi amafaranga yasohotse byagaragaye ahantu mirongo inani n'umunani muri magana abiri na hatandatu hagenzuwe aha hose hafite agaciro k'amafaranga y'u rwanda angana na miliyari mirongo itatu na zirindwi n'ibice bibiri zirimo ahantu hashya mirongo itanu na hane hafite agaciro ka miliyari makumyabiri n'umunani n'ibice umunani naho hasanzwe mirongo itatu na hane hafite agaciro ka miliyari umunani n'ibice bine izi ni miliyari leta ihomba haguzwe ibikoresho byo mu nganda mu mashuri mu bitaro mu buhinzi mu ikoranabuhanga n'ahandi ariko kubera ubujura bwamunze agatsiko kayoboye igihugu ugasanga haje ibidakenewe cyangwa byaba bikenewe ntibikoreshwe kuko hatakozwe inyigo ya nyayo cyangwa amafaranga agasohoka ntibigurwe dufashe nk'urugero uzumva ngo baguze imashini yo gukora umutobe mu ruganda ihageze ikora igikoma cyangwa ugasanga batanze kompiyuta ku mashuri atagira umuriro zikazasazira mu bikarito ahandi ukumva baguze ibikoresho bizamara imyaka mirongo itatu bigakora amezi atandatu gusa byose bifatwa nk'ibitahari ariko amafaranga y'umurengera aba yagiye mu mifuka y'ibifi binini ingingo ya kane igaragara muri iyi raporo ni inyongera y'ikiguzi cy'umurengera mu kugenzura imishinga ibi biterwa n'uko imishinga y'ubwubatsi itarangirira igihe bitewe n'uko ba rwiyemezamirimo ba mbere baba bayitaye igahabwa abandi bituma amafaranga agenda ku bakora isuzuma superiviziyo yiyongera kandi atarateganyijwe leta ikayahomba hari aho bakerereza imishinga ku bushake bakazagabana uyu mwaka raporo yavumbuye inyongera y'isuzuma irenga miliyari eshanu n'ibice bitatu murakoze cyane kamikazi na Rebeka dukomeje rero ku ngingo ya gatanu ariyo

miliyari ebyiri na miliyoni magana atatu na makumyabiri n'ebyiri ibihumbi magana arindwi na cumi n'icyenda n'amafaranga magana atanu na cumi n'atanu atarashoboye kugaruzwa. ingingo ya gatandatu yo igaruka ku kudakurikiza amategeko n'amabwiriza agenga imisoro n'amahoro muri iyi raporo ahagaragaye ibigo bya leta mirongo itatu na bitanu bitigeze bikata imisoro abakozi babyo iyo misoro ikaba ingana na miliyoni magana ane na mirongo itatu n'imwe zirengaho gake

wasobanura ko izi zakaswe ntizigezwe aho zagombaga kwerekezwa zagiye hehe harumvikana ariko twe turahazi ingingo ya karindwi nk'uko igaragara muri iyi raporo igaruka ku kudakoresha neza ingingo y'imari igenewe imishinga bigatuma amafaranga ahomba ku buryo bugaragara iyi raporo yagaragaje ko hari imishinga idakoresha amafaranga yagenewe ku gihe cyarangira abanyirayo bakayasubirana bikaba bishobora guteza igihombo cya miliyari magana ane na makumyabiri n'esheshatu n'ibice birindwi zirenga nayo aziyongeraho miliyari imwe n'ibice bibiri y'ubukererwe ingingo ya munani ni ugukomeza gutinda kwishyura ba rwiyemezamirimo iyi raporo yagaragaje ibigo byarengeje imyaka itandatu bitarishyura rishyura ba rwiyemezamirimo amafaranga y'u rwanda arenga miliyari mirongo ine n'imwe n'ibice birindwi kaneza mbe kane ndajya kungurira isukari kwa mariyana eee mvamama noneho kwa mariyana abakozi b'umurenge ntibashyizeho ibigufuri bitatu bipima nk'ibiri icumi kimwe kimwe ngacururizwa ahantu hatemewe ubu n'ubuziranenge ni ntabwo ngo yatinze no kwishyura ipatante n'umusanzu w'isuku n'uw'irondo n'uw'uburezi e hari n'undi ntibagiwe ye baba we ni byinshi cya humama ngo ngo yananiwe no kubaka inzu ibereye ijisho yo gucururizamo bahita bakubita bigufuri ariko ubu butegetsi tuzabukama na erara yewe ntabambarire niko ubwo izo miliyoni mariya na he yamye yishabikira kuva akiri muto ubwo nibamushubije ku isuka ntibirangiye noneho mpanuka ujye kwa mutemberezi urebe ko bafunguye abarihugurira mutemberezi yara mva noneho mama eee mutembereze ejo baramufunze umugore we na wa muhungu wabo mukuru bagiye kumushakisha niba ari ni mutemberezi gusa se mwana wa dore abantu agahiye barayerwa ntambi bicajwe hasi n'abapolisi ngo batinze gutaha abandi bararira gusenyerwa abandi kwamburwa ibyabo abandi gufungirwa ubusa yewe igihugu cyose kiraramukwa iri shyano ninde uzaryamurira ku banyarwanda hari aho bizagera bibe ngombwa yuko kugira ngo twikure mu bibazo turimo bisaba ko hagira abapfu ntihashake hazasigara umuntu umwe ariko tuzakomeze tube twe kugeza igihe tuzazukira abazabaho bazabaho ari abantu bato dukomeje kudukurikira ku baryamkuru na TV aho turi kubagezaho ikiganiro gifite insanganyamatsiko igira iti izindi miliyoni ziragiye niryo ari imishinga y'abaringa izareka guhombya leta turi kurebera hamwe rero ingingo zerekanwe n'urwego rw’umugenzuzi w'imari ya leta rwagenzuye imishinga mirongo itandatu n'umunani ibigo byo ku rwego rw'igihugu umunani minisiteri umunani ibigo bya leta icumi bikora ubucuruzi byose hamwe bikaba ari ibigo magana abiri na bitandatu byagenzuwe ingingo ya cyenda muri iyi raporo ni ukudaha inyiti ikwiye ibyakozwe bikaba byaratumye igenzurwa rihindura umwanzuro iyi raporo yagaragaje ko hibagiranye miliyoni magana atanu na mirongo itanu yinjiye na miliyoni magana atatu mirongo cyenda n'eshanu yasohotse ariko inagaragaza miliyari ebyiri na miliyoni magana cyenda hamwe n'izindi miliyari eshatu na miliyoni magana atandatu yinjiye nta mpapuro hakagira andi bigaragara ko yinjiye angana na miliyari mirongo itanu n'imwe na miliyoni magana cyenda ndetse n'andi miliyari mirongo ine na miliyoni magana arindwi byose nta bisobanuro bihari ibyo kandi bikaba bimaze igihe kirekire nk'uko tubisanga ku ipaje ya makumyabiri n'icyenda y'iyi raporo bityo rero urwego rw’umugenzuzi mukuru w'imari ya leta rwemeza ko amafaranga y'aburi b'irengero n'ay'ibwe ku buryo bugaragara angana na miliyari eshatu na miliyoni magana abiri zirenga ikibabaje urwo rwego e rwishimira ko mu myaka itatu ubujura bumaze kugabanuka ranije, djambere, ibga, guanda, anye, nyamara, ibge, e ho miliyari eshanu kuyibwa ugereranije n'ibihe bya mbere biragahitse abaryankuna twese twifuza ko hakwibwa imari y'abanyarwanda ihwanye n'amafaranga zeru y'u rwanda nyamara umugenzuzi wa kagame we yishimira ko hibwe miliyari eshatu n'ibice bibiri kongeraho miliyari magana n n'ibice bine zishobora kwibwa na miliyari magana ne mirongo itatu n'imwe rre itarabasha kwishyuza hamwe na za miliyari ebyiri n'ibice bine ataragaruzwa ndetse na miliyari ijana n'ebyiri n'ibice cyenda z'amafaranga y'u rwanda z'imishinga yatawe ubwo ntituvuze za miliyari mirongo itatu na zirindwi n'ibice bibiri z'amafaranga y'u rwanda ziryamyaho zitabyazwa umusaruro cyangwa izirimo gukoreshwa na krisito vensha ubwo turavahe tukajyahe ikibabaje ni uko imizindaro ya leta isingiza iki kinyoma icyakoratwe bwe ntituzarinde iminwa tuzakomeza kugikubitira ahakubuye tukanaboneraho gusaba abanyarwanda bose kuba maso ngo batabeshywa igihe doti komu yashatse gusinziriza no kwerekana ko nta byacitse nyamara byacitse biradogera kutubwira ko ibigo byabaye nta makemwa kararifayidi byavuye kuri mirongo itanu na gatatu ku ijana bikagera kuri mirongo itanu na karindwi ku ijana si ikimenyetso cyiza cy'uko byagenze neza kuki igihe doti komu yageze kuri rege na wasake ikivugira ibishimangiza leta ntivuge ibiri muri raporo yahishaga iki birababaje kandi biteye agahinda kuba hari uwumva yabeshya abanyarwanda indi nkuru dukesha imvaho nshya yashyizwe ku rubuga ku wa cumi na kabiri z'ukwa gatanu bibiri na makumyabiri na kabiri saa mbiri n'iminota makumyabiri n'icyenda z'umugoroba itubwira ko umugenzuzi mukuru w'imari ya leta kamuhire alegisi avuga ko hari impinduka zigenda zigaragara mu bijyanye n'ikoreshwa ry'amafaranga igihugu kigenera inzego zacyo nubwo hari ahagikeneye kongerwa imbaraga cyane ko hari ibigo bikunze kugaruka inshuro nyinshi muri raporo ko byakoreshejwe umutungo wa leta nabi aha si yaratinye kuvuga reg na wasac cyangwa yaratinye kuvuga rab ikinga imiryango iyibonye abagenzuzi iyi nkuru ikomeza ivuga ko paka izatumiza buri rwego rwagaragayeho imicungire mibi y'umutungo w'igihugu kuza gutanga ibisobanuro mu magambo ubusanzwe urwego rwagize amanota ari munsi ya mirongo itandatu ku ijana ni rwo rujya gutanga ibisobanuro mu nteko ariko se bimara iki umunyarwanda ni gute paka yasobanuza inzego zidakora neza kandi inteko ishinga amategeko y'umutako ari rwo rwego rwa mbere rudakora mu kwanzura ubu busesenguzi twavuga ko intego z'umugenzuzi wuzigira ya leta itagezweho kuko iyo ntego kwari ugukora ikinyuranyo mu buzima bw'abanyagihugu bakava ku buzima bari barimo bakajya ku buzima burushaho kuba bwiza bityo hakaboneka ikinyuranyo ariko nk'abaryamuna tubona intego ya Fpr yaragezweho kuko iki kinyuranyo kigaragarira buri wese ku butegetsi bwa Fpr ho intego yagezweho abakire barushaho gukira abakene bakarushaho gutindahara hara rwose si iki kinyuranyo bavugagara ubona ikindi azatubwire ikinyuranyo twe tubona ni ukubona amakonti ya Fpr abyimba umuturage yicira isazi mu jisho dusanga kandi uru rwego rwarabaye cyangwa bikanga uturere n'ibigo biciriritse mu gihe rudashobora kwinjira hari amafaranga nko mu gisirikari mu bigega bibitse amafaranga nk'agaciro ishema ryacu ejo heza n'ibindi tukabona rero rwavaho kuko n'ubundi aba bose biba baba bibira fpr ntacyo babatwara nyiruveho kuko byaragaragaye ko na fpr ubwayo itarwemera nigutiyabirwemera rukaba rutinjira muri minadef cyangwa muri perezidansi ya kagame aha niho dusozereje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi nk'abashimira kamikaze ntarebe ka twafatanyije kukibagezaho ndetse ndanashimira n'itsinda rigari ry'abanyamakuru ryakiduteguriye si nakibagirwa kandi no gushimira mwemwese mu bana natwe kuri uyu muyoboro kandi nabashishikariza gukomeza kubana natwe ibiganiro byacu ndetse n'amakuru ni akagaruka mugira ibihe byiza n'aho ubutaha